ikibondo urankunda cyangwa uri gushaka kumusaza gusa uzi ko abona kiriya gihugu cyarandoze kandi kigeze kumbwira yuko ari ikirozi uzi ko neza neza muhira wo mu cyaro atandukanye n'uwo mujyi agacomoka asigaye gakubera ahubwo uramenya utazaca inyuma George ngo ujye kuryamana n'umukozi we barereshe iki sosi fite iki kwiru byose byagushize ese ko mbona uzunguzwe nk'aho ari we wayisinye